ఎక్కడి నుంచి స్టార్ట్ చేయాలని. Nishaka kumenya iyi nkuru yose yatangiriyeho ubundi. Umupolisi aje kwibariza amakuru yose. Ubundi bino byose ni iby'iki? Kiriya gisambo bite byacyo? Igiceri kirabuze. పోయింది. Kiragiye. అయితే దొంగ నుంచి స్టార్ట్ చేయడమే correct. Reka dutangirire umbwire inkuru ya kiriya gisambo rero. Ubundi inkuru y'iki gisambo yatangiye ite? Iki gisambo cyatangiye kwiba gute? Ibi bintu kibirimo gite? Hari ugiye kwibariza amakuru kuko abonye iki gisambo kidasanzwe, ahitamo kujya kubaza abakizi ati: "Kiriya gisambo ko mbona kitikoraho, mambo vipi?" Babanje kumumenyera batarabaza ni muntu ki. Umwana ari hano, ari mu majeyo avayo, afite ukuntu ari muremure, uburyo atambukamo n'uburyo nyine neza neza ukabona ninde sheriff. Ivumbi rivuye, bari mu butayu. Umwana yaje, agiye guhura na ya ntare. Ya ntare avayo, ya ntare fayiza, ya ntare bari umugabo the poison punch, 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 ya ntare squata, yeah. Uretse ehehe katurore nkokora nkokora fayizo barayora ya ntare hasi rimwe vayo. Hehe. Punch, imodoka irahaguruka. Umugabo afite igipfunsi, baramunaga kurayo inyundo. Hehe. Nyundo, nyundo, uretse hehe nyundo habuze gato ku mutwe, habuze gato kuyakuraho. Ikirahure arabanza ashyira ahantu ari bufate. Fashe ikirahure cy'imodoka, inyundo ku kirahure. Noneho nkwirandi ntagahubuka, ntagavuga menshi, ibintu akora ababizi. Vayo nkwereke gake. Bamwita Prabasi amazina nyakuri. Vayo arabaga baga kirahure, kirahure aramutondagira, kirahure mu ijosi, kirahure mu ifi. Inyundo ayikurayo yitonze. Inyundo niyo ashaka kunkubita agashoka hakuno. Ino abagabo ni abagome, uyu mugore ni umugabo.